Icya mbere, uriya mugabo ntabwo azi kurongora, ntazi gutunga umugore we, ntazi kwita. Yego, abamvuze sha, ubu navuga ngo ni uko Imana noneho aho bigeze muceceke basi, muvuge indi content rwose. Ubu Jackie ni umugore w'umugabo mu Ngiye kukubaza ko ubivuze ntarabibaza. Umugabo. Ko mutabanyandikira ngo mbaye ku bintu, we uzi umushyukwe mfite iriya ntabwo izi kurongora, ntabwo izi kubara. Urumva, uriya muginga ntabwo azi kurongora. Yari yakubise, nari natangiye kuzana ibiheri shahu shahu, mfite peau nziza. Ngewe ndi ikibazo cyiza, Dumba aranzi, Dumba umubiri wanjye arawuzi, aranzi, aranzi, aranzi wese aranzi ukuntu ndi cyiza. Urumva, umuhambirwa sha, yari natangiye kuzana ibiheri man kubera kutangiza, natangiye kugira umushiha kubera kutaraza. Urumva ngo nangiza ngo ndamutegeka. None se nkamutegeka. Amahese yo umwigisha we, wowe iyo umwigisha bari gutwara iki ukamwigisha uko bikora? Ntabwo ndi mwarimu wo kwigisha ukuntu baronkwiyamye. Niba utabishoboye ntumuka ntabwo abandi. Man, burya mwa bagabo mwereka mbabwize ukuntu ibyishimo bya mbere by'umugore biba mu gitsi cye. Njye nanabibabwiye, uzabura amafaranga ariko byibura ufite ubugabo bwo kubasha kuronga umugore akanyurwa. Icyo kintu muracyumva? Naramwihanganiye bihagije, sinamuca inyuma. Mfite abasore benshi bancegeye, mfite abagabo benshi bancegeye. Muracyanaza abandi bashyashya, muracyaza, muracyaza, muze cyane, muze, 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 muze muri benshi. Urumva, ndagerageza nigira akana keza, nigira akamarayika rwose, numva ndanyuzwe. Ndavuga ati uyu mukaritasi nta ribi, reka tubane. Ubwo anyereka yuko nta kibazo, ari umuntu w'umukozi n'iki. Amahirwe si twabanaga mu nzu, reka nanabibabwire, ntabwo twabanaga mu nzu, buri wese yabaga muri ghetto ye, ariko turi gupanga ku bana. Ariko ndashima Imana yuko Imana imungaragarije hakiri kare. Ndashimira Rurema pe, kuba atari njyewe wagiye kuri kamera nkagenda nkajya kuvuga ati bimeze gutya. Ejo bundi mwabonanye impeta, si uko byari bimeze neza, byari byarajaguye. Ariko nihagararaho nk'umuntu w'umukobwa nyine, ushaka kubaka, kuko nazibana zidakomana. Ariko umuginga yagaragaje ububwa bwe, yagaragaje ububwa bwiwe, yabugaragaje. Yego, abamvuze sha, ubu navuga ngo ni uko Imana noneho aho bigeze muceceke basi, muvuge indi content rwose. Ubu Jackie ni umugore w'umugabo, mumbabarire. Hari benshi ntanze gushaka bacecuye, ariko mumbabarire nyine basisore. Ubwo urugero ni nk'abande? Aya da, ntazazi igitsina gore kitazangwaho. Basi umugabo azangweho, ariko igitsina gore ntikizangweho. Ni irihe jambo wabwira umu ex wawe? Nta ma ex ngira. Ba bandi se baza ugasanga ntabwo bujuje ibyo utekereza? Ntabwo ari urukundo bara, nta by'urukundo birimo. Gira ubutumwa ubagenera nawe. Nta ba ex ngira man, for sure. Njye ngira amanigga yanjye, ntabwo ngira ama ex. Eee, yawe. Sha, bari bara. Abanigga, kandi na n'ubu ni amanigga, ni abakunzi banjye, na sisi barimo hariya. Abakunywereye ububyera, bakuririye ibiceri byawe, bari aho. Urakoze. Ubu aka kanya tuvugana ntabwo uri umugore w'umugabo runaka? Reka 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 reka, mu izina rya Yesu, abadayimoni. Ahubwo Imana yakoze kuba ndinda, kuko nari kuzicuza cyane iyo mba umugore w'uriya mugabo. Amakuru ndi gukubitana nayo, hari abagira bati ni prank. Jackie nyir'ubwite, ibi ni ibiki? Nyir'ubwite ntabwo actually nyir'ubwite. Ndashima Imana yo mu ijuru yo kabyara, Imana irengera imfubyi, ikarengera imfubyi n'abapfakazi, ikarengera abanyabibazo bose, ikankura mu menyo y'abasetsi. Yakoze kwigaragaza, akagaragaza ubugabo bwe, akagenda akajya kuba injajwa, akajya kuvuga ibanga ryari rihishwe. Akagenda bakitanguranwa akavuga, bavuze yuko ngo Jack adashobotse iki, none ushobotse n'uriya bari kuzanshobora. Urakoze. Umuntu w'umugabo wifata akajya kuvuga sha, akavuga akandusha kuvuga. None se Jackie, hari akajwi ke nguyeho avuga yuko ngo washatse kuyobora urugo, ngo ukajya umucyurira ko witunze kuva uri akana kugeza ukungana uko, mbese ngo utagandutse, sinzi ni Actually, ibyo ngibyo yabivugaga kubera yuko kumbe kuntunga atabishoboraga. Gute? Ntabwo yari abifite mu nshingano nyine, ntabwo yabishyiraga mu nshingano ze ngo amenye yuko ari umugabo mu rugo. Wapi kabisa.